And yours truly, Walsh Fire. The song is called Bend Ati Down. oya, ni hano hejuru. Ladies, I want to see what happened to this. Iyi episode ntabwo mwayireba yose yuzuye kabisa, kuko harimo ibintu bigiye bikomakomeye. Muri kano ka intro gusa, mutwihanganire rwose. Iyi episode rwose byagorana, ngira ngo muri kubibona birakomakomeye. Reba, ari kunkura mu bintu. Emeri, Emeri, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Mu izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo, ni ukuri. Kandi atasobanuye ngo njye nkurindira ibintu. Yarasa kubirinda ni ukunkura. Emeri, ngabanya ubwo Ugomba kubikora. icyo Nanjye ese gifuri. nshaka kubikoraho. Unoze urashaka. Gushyiraho ingufuri. Reka urasarinde kuri intoki nigende. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ujya mvana. Emeri, Emeri, mu kibuno, ariko Emeri, rindira, ndashaka kunnya noneho kubera uko ndashaka kunnya, uzi ko mbizi byawe kubera ubwa kuntu uri kunkorakora. Reka, ndashaka ibintu. Ngaho turafata videwo. Nta kibazo, nzahitira ibintu. Ngaho ngwino ngo Settinga kamera. Ariko Emeri, waretse ibintu bya DJ? Kandi kubirinda. Ariko se Emeri, uri kuri sérieux? Ngareka nyine ngo Mpa neza rero. Naze ko udafite digidi, ubu ngubu yakuba yinjiyemo, ariko ngufu nta n'isoni, ngewe mfite umugabo. Emeri, ibeshye njye mu matako, mugiye ku mayeri, uri amayeri se, uri chéri wanjye. Reka ntucire amasoro yawe ku kuguru kwanjye. Warurandishije mu kibuno cyawe. Emeri, uzongeye kuzajya ye ndagukubita. Emeri, ntukazajya unyinisha. Emeri, nagukubita nkaguha amabere yose y'iwanyu na mama wawe na bene wanyu. Mvaho. Tujya kwikinishiriza hirya, bro. Mvaho Emerine, ntukazajya unyinisha. Reba, ari kunkura mu bintu. Emerine, Emeri, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Mu izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo, ni ukuri. Kandi atasobanuye ngo njye nkurindira ibintu. Yarasa kubirinda ni ukunkura. Emeri, ngabanya ubwo Ugomba kubikora. icyo Nanjye ese gifuri. nshaka kubikoraho. Unoze urashaka. Gushyiraho ingufuri. Reka urasarinde kuri intoki nigende. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ujya mvana. Emeri, Emeri, mu kibuno, ariko Emeri, rindira, ndashaka kunnya noneho kubera uko ndashaka kunnya, uzi ko mbizi byawe kubera ubwa kuntu uri kunkorakora. Reka, ndashaka ibintu. Ngaho reka turafata videwo. Nta kibazo, nzahitira ibintu. Ngaho ngwino ngo Settinga kamera. Ariko Emeri, waretse ibintu bya DJ? Kandi kubirinda. Gusa nta kabuno uherutse muri iyi minsi, cyangwa bifotoza bari Nabonye ak'imbere. We warebye imbere, wowe imbere se haba akabuno? Ubwo hari ibyo byari imbere mwarabibonye. Nta kaguru narimo. Njyewe ikibazo mfite, twemere ko Scovia nifotoje nambaye ubusa. Kandi bigenda bite kugira ngo ifoto y'ubwambure ijye hanze? Oya, hanze hareke, ahubwo bigenda bite ngo nifotoze nambaye ubusa? Wifotoze cyangwa wifotore? Nifotoze cyangwa nifotore. Byose birahambaye. Nyine Ari umugabo wawe se ushaka kuyereka? None ari se uwo hanze, mugabo ntitubana? Bitewe n'ibyo muganira. Bikira Mariya w'ikibeho! Yigeze. Uyu iyo ari umugabo wawe asanzwe akuzi wambaye ubusa. Wenda hari ntabwo uheruka Yagutegeye. Ibiganiro byageze kure. Yagutegeye sa? Oya. Aho tuvugisha ukuri. Ikoranabuhanga ryarabyoroheje, si ngombwa ngo wari wazanye ubucuruzi bwabyo. Gucuruza ubusa? Aho umunyamakuru ati: "Ko njyewe ncururiza kuri interineti, mwe muracururiza he?" Atigeze. Ntabwo mubona. We ntawe nzi ngo byagenze bitu. Ntabwo icyo umuntu none bavuga ngo baramubonye, ngo n'ibifirimbi n'ibiki, ati jya nkorera ku ikoranabuhanga. Icya mbere, uwo niba yarahisemo gukora umwuga wo kwicuruza agashyiraho amafoto ye, kuko no ku mbuga nkoranyambaga tubona abantu bashyiraho amafoto y'ubwambure bwabo, uwo ari ku isoko nubwo ry'uburaya yo kwicuruza, umugabo cyangwa umugore we, nicyo yagize ate? Yahisemo. Yahisemo. Wenda mu buryo bumwe bwo kurinda sosiyete, leta ishobora kumubwira uti ubwo busa bwawe. Ariko ikibazo si Scovia utarimo kwicuruza nk'indaya, si Scovia bigenda bite ngo nifotore nambaye ubusa cyangwa nifotoze? Hariho abayakwiba. Bayanyibira iki? Ubundi iyi telefone ninjye uyitunze. Nibura mu mwaka utekereza ko biba telefone zingahe mu gihugu? Biba. Yego. Ah, ni nyinshi. None ayibye se agakora kopi? Telefone ni ahantu ho kubika. Abagufite. Njyewe ntekereza niba ushaka koherereza ifoto, buriya ziriya foto zose ziba zijya i Burayi na Amerika na Aziya no hanze y'u Rwanda z'ubusa tubona, ubu nawe bayoherereza ari Nyabugogo, undi ari i Remera.